Ubu iyi sohoka, beze gatoya, twimagine Peer Pressure yasohotse uyu munsi, iyi sohoka muri 70 ukuntu yari kubicuranze. Can you imagine? Aha. Eh. Aka gacumindiramo ntirurangiza kandi ntibyoroshye kukavamo. Eh. Iki gikundi nirirwamo kizanyica cyangwa kinyize biwaniremo. Eh. Ntibemera ibya caci ngo nibajya no kwaci, ukibibakoza bakwita ipanci. Bafitanye beef na soda, banga kumbona ni soba, batisha ikotomera bazabimbwa. Bafitanye beef na soda, banga kumbona ndi soba, batisha kigotomera utazabimbwa. Mapia puresha buriya numbeshya ukaba umfatiranye ngo nuko ndi umuhini mushya, ibi byanundisha n'ibiyogunywesha biranyoreka naraje ndakamarayika, yeah, ah. Wisubirira muri 60 nanone, ehe. Yeah. Aiwe. Ah, yeah. Ah, yeah. Ah, yeah. Kera hari ukuntu wagiraga rino rwiza. Ibyo nyine gerageza wisanishe na ba Sebanani, abantu abantu ba kera ba Ngabo. Nikoti nsabaniraho kose banshuka ko ari byo bitwika. Mana, uri kundirimbisha nabi. Ujya mwana, uretse ibyiza n'ubundi wabire urabiririmba. Reka twisubirire ibyo bintu, ndi kumva ari n'ibyatandukanye. Sinyivara niko. Njyewe. Ubundi ibyo bintu ni ibya Dani. Gerageza twumve nyine, uraza kuririmba n'ibya Fresh Bass. Wanyibagije gatigisimu muramumura gasamusamu aye kazizi. Ubu ndi muri meditation, ndambiwe iyi situation. Ja nabara mve mu burara ngarukire. Bafitanye beef na soda, banga kumbona ni soba, batisha kigotomera utasaba imbwa, eh, eh. Mapia puresha buriya numbesha ukaba umfatiranye ngo nuko ndi umuhini mushya, ibi bya Hari umugabo ukiri aho ngaho.